ikiraro kinteye ibyishimo cyane. Ingabo na polisi, nyakubahwa perezida wacu wa repubulika babigizemo uruhare. Aya mazi yaratembaga tukabura aho duca. Abana bacaga hano ntibaje ku ishuri. None ku bufatanye bwa nyakubahwa n'ubuyobozi bwose batwitayeho, turabyishimiye cyane. Imodoka rero nishimye cyane kuko ni ibintu abaturage bahize hakiri kare, nk'uko aya marushanwa agitangira guhera mu kwa gatatu, buri muturage wese yabigize ibye. Uretse n'abaturage twarebye n'uburyo dufatanya n'amadini, uburyo dufatanya n'abacuruzi, ku buryo wabonaga ko buri muntu wese ari kuvuga ngo imodoka igomba gutaha kugira ngo nyine tukomeze twimakaze isuku ndetse n'umutekano ndetse no kurwanya igwingira. Polisi n'ingabo baransuye, mu by'ukuri nkibabona iwanjye. Nahise mbona icyizere cy'ubuzima kuko n'ubundi Inkotanyi ari mwe mwampaye ubuzima. Mumpaye inka, ngiye kongera kunywa amata, mumpaye agaciro nari naratswe ariko ndagashinzwe kubera nyakubahwa perezida wa repubulika. Urugendo rwacu rugana ku iterambere no kuzamura imibereho myiza y'abaturage rurakomeje, tuyobowe n'ubuyobozi bunoze.